ndagushuje mu izina rya Yesu w'i Nazareti, Isi mwami wacu Yesu Kristo wapfuye ku musaraba akazuka, uyu munsi imva ye ikaba irangaye akaba ari muzima iteka ryose. Ni Evangeliste Gakuru Fabrice muvuga butumwa kanunye masengesho. Muri kumwe ndabaramukije, ndabashuje bamwe, ndabahaye mwiriwe aho muri geno hino ku isi. Imana yo mwijiri bahe umugisha. Ijambo ry'Imana mu byashiwe 12 murongo wa 11 hari amagambo avuga ngo nabo bamunesheshe amaraso y'umwana we ntama w'Imana. N'ijambo ryo guhamya kwabo nibanga amagara yabo nibatinya no gupfa. Satani yamanutse hano mu isi, ariko biravuga ngo natwe tumunesheshe amaraso y'umwana n'intama w'Imana. N'ijambo ryo guhamya kwacu, ndagira ngo dutinde kuri iri jambo rivuga ngo n'ijambo ryo guhamya kwabo. Satani bimwe mu bintu atinya, atinya amaraso ya Yesu Kristo, kuko na maraso yamenetse yaravuye mu ijuru. Na maraso yamenetse Satani yaravuye mu ijuru, atinya maraso Yesu, atinya maraso Yesu Kristo Satani. Niyo mpamvu Bibiliya twerurire iratubwira ngo natwe tumunesheshe amaraso ya Yesu Kristo apfuye ku musaraba. Amaraso yamenetse, agatendo kabaye Satani yaravuye mu ijuru, agatendo k'amaraso Yesu Kristo kabaye Lusiferi ari kuzimu. Amanuka Yesu mu minsi 3 gusa abarangije intambara bafashe Satani aramuzirika, arangije atahana insinzi. Abashakashatsi n'abasiyansi bamwe bajya bavuga ko n'abateoroshi bamwe bajya bavuga ko Yesu ngo yazamukanye ikimenyetso cy'amaraso ku gikumwe cye, akagenda akereka Imana akavuga ati ndanesheje, nakavuga ati ngo ubutware mu isi no mu ijuru. Natwe tumunesheshe amaraso y'umwana n'intama w'Imana nzima. N'ijambo ryo guhamya kwacu, ijambo ryo guhamya kwacu, kuvuga ko turabatsinze, kuvuga ko turabanyembaraga, kuvuga ko Satani ari munsi birenge byacu, nkuko Bibiliya yabivuze ngo uzaba ikivume wanzoka we, uzagenda ukururinda, umuntu azakujanjagura umutwe, azakumenagura umutwe, azakumenagura umutwe nawe umukomeretse agatsitsino. Ibasa umuntu akumenya umutwe ukamukomeretsa agatsitsino. Ndagira ngo nkwibutse aya masaha ko uri hejuru y'imbaraga za Satani niba warakiye Kristo mu buzima bwawe. Ndumva nuzuye izindi imbaraga z'Imana, ndumva nongeye guha agaciro amaraso Yesu Kristo n'agakiza. Bibiliya ivuga ko Imana yadushyize Satani munsi bire, yashyize Satani munsi birenge byacu kugira ngo tumenagure umutwe, tumujanjagure umutwe, tumujanjagure umutwe. Uramutse umenaguye umuntu umutwe agakomeretsa agatsitsino, wamufiteho imbaraga wamwica mbere yuko akwica. Naye umbwira ngo uri hejuru ya Satani, wikangwa n'ibitero by'abarosi, wikangwa n'imyuka ya Satani akoresha muri intambara y'umwuka, wikangwa, wikangwa. Biravuga ngo nta ntwaro Satani yacire kuturwanya zizagira icyo zidutwara. Buri ntwaro zose dufite ubushobozi bwo kuzivunagura mu izina rya Yesu. Nta kintu cyaduha gukira nk'amaraso y'umukiza. Natwe tumunesheshe amaraso y'umwana n'intama w'Imana. N'ijambo ryo guhamya kwa hagacira amaraso Yesu Kristo.
agaciro agakiza Imana yagushyize hejuru y'ibirenge bya hasi. Imana yagushyize Satani munsi y'ibirenge byawe. Ufite imbaraga zo kumukandagira no kumunesha. Ufite imbaraga zo gukandagira ibirwara ahora guteza. Ufite imbaraga zo gukandagira ibigeragezo bikomoka kuri Satani. Ufite imbaraga. Bibiliya ivuga iki? Nimurwanye mushikamye, murwanye Satani muri Yakobo nawe azabahunga. Bice byo bitanu ngira ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegera Imana nayo izabegera. Kandagira Satani aguhunge. Wegera Imana nayo izakwegera. Irukana abasimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Abadayimoni ni abantu baciriweho iteka. Ni ingabo siri mu ishyamba zo zirarwanya bene gihugu b'ijuru, ariko batasijya bafata igihugu. Ntabwo basijya bafata igihugu. Ni ingabo zo gucaracera mu ishyamba gusa. Ndagira nkwibutse nta gihugu kitagira inyeshyamba. N'abadayimoni nabo ni inyeshyamba zaciwe iteka zo zirwanya bene gihugu. Kandi ndagira ngo nkwibutse inyeshyamba zirwanya igihugu ziba zarakibayemo. Abadayimoni bakibayemo icyo gihugu cyo mu ijuru barimo bararwana batazakibamo, barashaka kutubuza umutekano wo kuzakigeramo. Ariko najya nkwibutsa ko ufite imbaraga. Muri wowe harimo imbaraga niba ufite Yesu. Muri wowe harimo imbaraga niba ufite Yesu. Narafashijwe umunsi umwe nasengeraga umuntu umwe uri mu mahanga. Abadayimoni bakambwira ngo nge ndi Lucifer. Niko bambwiye ngo am Lucifer. Ndabaza ni Lucifer wageze muri we gute? Arambwira ngo nge ndi Lucifer, ninjiriye mu nzozi. Uyu mudamu yarose arimo akora ubukwe mu nzozi, ahita ahinduka umugore wanjye. Arambwira ngo ikuzima hafite abana no mu isi hafite abana. Amurusifer. Ndaye nabwira ngo Lucifer uranzi. Ndaye nabwira ati ndakuzi. Ndabaza nitwa nde? Ngo witwa Gakuru Fabrice. Ndaye nabwira ni se kuki giye utaje mu nzozi ngo winjire muri nge? Arambwira ngo uhora wakumuriro. Ngo ariko nubwo wakumuriro n'uyu mugore nawe ahora yakumuriro. Ngo yataza kugira uriya mugabo wo hejuru ngo mbane aramwishe. Niko yambwiye Satani. Lucifer. Amurusifer. Niko yambwiye ngo amurusifer. Nitwa Satani. Nabaye umugore w'uyu mugabo nitwa Satani. Amurusifer. Niko yambwiye ngo yataza kugira uriya mugabo wo hejuru. Mba naramwirengeje. Nigahora kanwika. Nafashe umutima wako. Ahora yumva amajwi yanjye. Ariko yataza kugira Yesu. Yavuga ngo uri wa mugabo wo hejuru. Ngumba naramwishe. Ndangije numa mfite ifuhe. Mpamagara uwo mugabo. Ase mu mbaraga simuriro. Akubite Lucifer. Kubera ko yamushyize hasi ibirenge byacu. Ndagira ngo ubwire uri umunyembaraga, uri umutsinzi niba ufite Yesu. Uri umunyembaraga niba ufite Yesu, niba ufite Kristo. Niba ufite Yesu, niba ufite Imana muri wowe. Sezeri dini ritavuga Kristo ari sezere, soka muri cya kitini kitavuga Yesu kivemo. Muri iryo dini ritavuga Yesu, kuko Yesu tunya afite imbaraga kuri Satani no kuba dayimoni. Hari igihe tutizeraga ibintu byo muri Bibiliya, ariko dusenze Imana irabitwemeza ikoresheje izina rya Yesu, ikoresheje Yesu wapfuye akazuka. Kunda Imana, kunda Yesu. Niwe muntu muzabana mu rupfu. Yesu muzabana mu rupfu. Aho abantu bagushyize itaka bagusezeye, Yesu muzabana mwumva, my friend. Yesu muzabana mwumva. No mwipfa ryanjye Yesu uzambe bugufi.
Yesu azaba ari kumwe natwe no mu rupfu. Azaba ari kumwe natwe no mu rupfu. Umusore umwe yigeze kurwara inaha yigeze kumubamya hano mu Mutara. Aranyuye arambwira ngo nigeze kurwara ndaremba. Njya muri komanza kurota inzozi. Ngo imbere hari icyobo. No hirya hari icyobo. Imbere y'icyo cyobo hari hagaze marayika wambaye imyenda, umugabo wambaye imyenda y'umweru n'undi wambaye imyenda y'umukara ahagaze ku kindi cyobo. Ariko icyo cyobo cyari kiriho umugabo wambaye imyenda y'umweru, cyari kiriho ubunyereri, wabonaga imvura isa nk'iyaguye, hari ubunyereri bukomeye. Hanyuma wa mugabo wambaye imyenda y'umukara, iwe nta bunyereri bwari buhari, kumugeraho byari byoroshye. Wa mugabo wambaye imyenda y'umukara ambwira ngo iyizire hano, urabona ko akungeraho byoroshye, ntiyizire hano. Yizira hano ngo leta wikubitamo hano mu cyobo, nta kibazo, ni ibintu byiza, nta bunyereri. Nireba kuri wa mugabo, nuragerayo nuri kupita hasi. Wa mugabo wambaye imyenda y'umukara akomeza aramwigisha. Wa wundi wa afite ibigambo byinshi. Wa wundi wambaye imyenda y'umukara ngo nimera uce muri iyo nzira y'ubunyereri ungereho, urabona amahoro. Wa mugabo wambaye imyenda y'umukara akavuga ati vayo hano birakomeye. Wa muntu uri muri izo nzozi cyangwa se muri iyo koma akabona nanyura muri bwa bunyereri ari wasiga ubuzima, mutuma akabwira ngo cya muri ranzira yoroshye ite mu bunyereri. Ariko sinzi ahantu ngo yakuye imbaraga, aremera kuruza ikibuno muri ya nzira iri mu bunyereri. Akuruza ikibuno ahita yicoka muri cya cyobo cyari kiri. Marayika umugabo wambaye imyenda y'umweru yari ahagaze imbere, akicoka muri cya cyobo ahita akanguka ava muri koma. Bitwigisha icyigisho gikomeye. Ndayamubwira ngo no mu ipfa ryawe, no muri koma, no mu bibazo Yesu azaba ari kumwe nawe. Yaradusobanura atubwira ngo iyo nza kwibeshya nkanyura muri cya cyobo kiriho marayika wambaye imyenda y'umukara, nubwo na bunyereri bwari burimo nkikubitamo, nari kwita mpfa nkagikuzimu. Ariko kugwa muri cya cyobo yahagazeho marayika w'Imana cyari kirimo bunyereri nkemera nkakuruza ikibuno, nakigwemo mpita nkanguka mva muri koma. Ndumva nezerewe. Ndikwitegura ngo njye gusenga amasengesho yo kuwa kane, kimwe cy'amasengesho. Ndumva nezerewe muri iki gitondo. Ndumva nezerewe. Natwe twamunesheshe amaraso y'umwana w'intama w'Imana n'ijambo ryo guhamya kwacu. Ndagira ngo akanwa kawe gahindure umuriro, gahindure kwatura, watere kuri umunyembaraga, uhamye kuri umunyembaraga, uhamye kuri umutsinzi, uhamye ko Yesu afite imbaraga, uhamye kuri hejuru ya Satani n'abadayimoni n'abarusi. Wature kuri umutsinzi, ubwire Imana iguhe imbaraga, ubwire Imana iguhindura umuriro, ubwire Imana igusiga amavuta, ubwire Imana iguhe igikundiro, ubwire Imana iguhindura umunyembaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndajya nkubwira ko dufite umugaba n'umwami Yesu. Mfite umugaba n'umwami Yesu, nitubahamwe nzahora ntsinda intambara urimo yihamagaremo Yesu, my friend. Ikigeragezo dufite gihamagaremo Yesu. Dore abantu cyarabananiye, abadogiteri cyarabananiye, amafaranga yarashinaniwe, tekinike ya nyuma kandi gikora ibintu bigatungana. Ene power la bini for the rebo shine mene kostere. Tekinike ya nyuma n'amawombi, my friend, n'amasengesho. Umugore umwe yarapfuye, umugabo umwe yarapfuye asiga umugore muri Canada Maden. Umugore aranyije araboga ararira,
inzu bagenda kubana kwiteza cyamunara, ariko yibuka ko Yesu Kristo ari umugabo w'abapfakazi. Yinjira mu isi y'amasengesho, yitaruye abantu, arapfukama arasenga mu rugo rwe, arabwira, arahamagara Yesu, aravuga ngo Yesu w'umunyanazareti, numvise amateka yawe numva ni meza, numvise imbaraga zawe numva ni zisanzwe, narakwizeye nka Yesu ufite imbaraga, ndagira ngo uve mu mateka no muri Bibiliya unyereke kuri Yesu ko ufite imbaraga. Ndashaka iyi kereti uyinyishurire, niba uzantereza inzu, dore umugabo wanjye arapfuye ariko n'umugabo nsigaranye. Imana yitagurutse abazungu baragenda bapima mu gace yari arimo, aragenda barapima basanga mu murima we niho haberanye no kuba bahashinga umunara wa sosiyete bashaka gushinga muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ntuge ngo ni mu mahanga, ni no mu karere ka Nyagatare. Barareba babona mu isambu mu murima we niho haberanye n'iki no kuba bashinga umunara. Bajya bavuga ati aha ni mu Kwanda. Baragenda basanga ni muri kwa wa mugore wapfukamye asenga, abwira Imana ngo imwishyurire kredi. Amafaranga bamwishyuye nahuye nayo banki yamwishyuzaga, kandi ari ahantu h'umunara hatoya hatazigira bamuhangamira mu gukomeza guhinga mu buhinzi bwe. Yesu, hamagara Yesu mu kigeragezo urimo. Hamagara Yesu. Fata umwanya uba imbere y'Imana, uhamagara imbaraga z'umusaraba. Yesu arashaka kwabonwa, abamushakana umwete bazamubona. Repawa enehore boshaye, abamushakana umwete bazamubona. Ni evangeliste Gakuru Fabrice nari mumubwira ngo twamunesheshe amaraso, nawe umubwira ngo hari imbaraga ziri hejuru ya Satani, nanyu mumubwira ngo uri hejuru y'abadayimoni, uri hejuru ya Satani. Niba ufite warakire Yesu muri wowe, niba utaramwakira asubiramo aya magambo, avuga ngo mwami Yesu ndakwakire umutima wanjye, ngwino umbere umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye, amazina yanjye yandike mu gitabo cy'ubugingo. Umunsi uzaza gutwara itorero nanjye uzampamagare, wereye umunsi unyobore mu nzira zawe zo kugukunda, gusenga, gukiranuka no mu murimo wawe mu izina rya Yesu. Ndagusengeye Imana ikukomereze muri urwo rugendo rw'agakiza utangiye. Niba wari warasubiye inyuma, Imana yongere kugarure mu murongo wayo mu izina rya Yesu Kristo. Ujye mu buririmbyi, ujye mu nyamasengesho, wongere ugire imirimo wongera gukora mu izina rya Yesu. Ndabakunda. Amen. Adutira amafaranga cyangwa izahabu, jye muntu wa bamwe murutisha n'amatungo, adutira n'amasambu.